Iseriye sha, iyo ngiyo tutaza kuza ngo tuyifarike kuba duhombye do. Umva, ariko anajegeza n'utuboro. Nta muyisilamu, nta muyisilamu mwana utinya amadayimoni. Twe tugende tunamuvugishe. Do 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 do, ariko ubwo ntibamuteze, ntibamuteze bya bindi bajya batega abantu ngo ngo ni biki bituma atahava. Nese ko hakiye akaba akibikora? Bada undhu billahi mina shaitani rajim. Yewe yewe, ntabwo ari kuvuga pe. Yewe yewe, kuri ngaha ku muryango se, kuri ngaha ku muryango, kameramani wari wagiye nabonye byinshi ibi ngibyo. Kuri ngaha ku muryango, yewe, kari kunzenguruka se. Kameramani ukwepe bro, kari kutuzenguruka. Niko kuri ngaha ku muryango, mayi nkawe yaba katangiye kunzenguruka, kari kunzenguruka n'umuntu. Yewe. Suwe, uyu muntu se aramara icyahara? Ntabwo mumuzi se? Mwaramutse. Mwebwe se muri bande? Mwaramutse neza. Twebwe turahuruwe, turahururijwe, duhurujwe n'abaturanyi bawe. Uyu muntu ntabwo Ye muzi? Baba we, uyu muntu ntabwo muzi. Yari yaramariye abana, abana banjye bose barashije. Mwumve yuko nta mwana n'umwe nkigira. None se byagenze gute kugira aze aha ngaha aha? Abacurakuzi yajyaga araracuragura iwanjye, Karimo nkayoberwa kunzenguruka se. Ibyo ari byo ntabwo mbizi, niba ari ukuba bameze ntabwo mbizi. Ese ibirozi byo ntibava bimfata kari Ubwo kunzenguruka? rero- Twahagenze ijoro none turahageze, n'ahantu mu bishyamba cyane. Hano hantu bahitwa ngo iki? Sinzi n'ukuntu bahitwa, ariko amakuru dufise hari ibi bintu ngo byabaye mwazi no quartier. Ibyo bintu twe twifuje kubibona tukabigaragaza n'abakunzi bacu kuri Kigali 250. Reka komeza ugendane natwe kugira ngo tugende. Naje ndi kuri telefone batubwira ngo ni ahantu ngo turatambika, ngo ahantu ngo mu kayira ka Kirundi, naho k'Ikinyarwanda bigira Ikirundi, karimwo imiyenzi n'ibiki n'ibiki. Ariko ndabona nahageze, ubuse ndamenya ari hehe ko narimo ndi kubona none nabuze n'ahantu nkatira, nabuze n'aho ngira iki. Nibyanka tubisubirire. Ko ndi kubona, reka nze muhamagare umujama. Agiye kuzimenagura. Mpamagare umujama ndamubaze neza, mubwire ko nahageze kugira ngo anyobore, kuko ahantu yambwiye nahageze. Reka nze namuhamagare, kuko nje ndi kuri telefone, ariko ngeze aha ngaha mbona inzira zirameranye. Kandi namuhamagara umujama naje n'ubundi ari kunyobora, mubaze niba nahageze, ngasanga wa muntu nje kureba yagiye. Mani dufashe tuze tumushe. Yo bro, bimeze bite se? Sawa. Mwana, ahantu ndangiye ngo ndazamuka ngo mpite nkatira mu kayira k'imiyenzi n'ibiki n'ibiki, ndakase mugeze ahantu mbona kanshiranye, mbuze aho njya, iyo njya niyomva. Reba, zamuka uwo muhanda, ahantu ubona niba watambitse ahantu hari imiyenzi. Imiyenzi ndayirimo ndayirangije, ahubwo mbonye inzira indangiranye, mbuze aho njya niyomva. Zamuka aho gahanda urimo urareba rero, kazamuke. Nzamuke mu buryo hano Eh. hantu ndeba hajya mu bipangu, kandi basa ahantu hazamuka hajya mu bipangu by'abandi. Oya we, zamuka ni aho ngaho. Umuntu bana bimeze nabi, ndasohotse ngiye kuri toilette. Mutamubona rwose, mugiye mudutabare. Aho hantu uri kurambwira ngo nzamuke, ndi kubona umuntu nazamuka azamukira mu mazu, nta nubwo wakomeza. Wihangane, ihangane, zamuka nyine, nawe nugera aho ngaho urahita umubona. Ndahita mubona. Eh. Biri sérieux man, ari ku muryango, ariko arakora bya bindi bakora niba ari guca no gukinda. Umva, ari ku muryango, yateye tudasinzira. Ebana. Hajya bijya biboro, ntabwo bijya bifata buri muntu wese, ku buryo natwe rero biduhemukira. Zamuka, gira vuba. Cameraman, tugende tugende. Sawa sawa bro. Cameraman, ube tayari, ube tayari kuri kamera. Wasanga bino bintu natwe duhagarare kure mu kubireba. Ese ahantu avuze ni hehe? Urebe, urebe, urebe ngo tugende, tugende, tugende. Numvishe ahantu tukiri gusakuza, tugenda niba kiri Shiraho kamera, shiraho kamera, do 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 do, twegere turebe, komeza ufate amashusho, twegere. Ah, nta muntu w'umuyisilamu, twegere. Siko nta muyisilamu ujya utinya ibintu by'amadayimoni, ndetse tukagenda. Mana igihe, Mana igenda, umuyisilamu, nta muyisilamu utinya amadayimoni. Do do do, jye shaka kumubona uriya muntu uwo ari we, wanasanga tunamuzi. Do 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 do, wa mutipe uzi bya bintu ko biri sérieux sha. Ibi ngibi tutaza kuza ngo tuyifarike kuba duhombye. Do, umve, ariko aranajegeza n'utuboro. Ah, nta muyisilamu, nta muyisilamu mwana utinya amadayimoni. Twe tugende tunamuvugishe. Do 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 do, ahubwo ntibamuteze, ntibamuteze bya bindi bajya batega abantu ngo ngo ni biki bituma atahava. Nese ko hakiye akaba akibikora? A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndegera, nta muyisilamu ugira ubwoba man. Gusa uzi ko yagumye hamwe bro? Yewe yewe, umuriro uri kwaka yewe yewe. Kano ntabwo ari kuvuga. Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yewe yewe, ntabwo ari kuvuga pe. Yewe yewe, kuri ngaha ku muryango se, kuri ngaha ku muryango, cameraman wari bagenda abonye byinshi ibi ngibyo. Kuri ngaha ku muryango, yewe, kari kunzenguruka se. Cameraman, ukwepe bro, kari kutuzenguruka. Niko kuri ngaha ku muryango mayi nawe yaba katangiye kunzenguruka, kari kunzenguruka n'umuntu. Yewe, gusa hano hantu barabizi ko n'umuntu ari ku muryango. Yewe, ah. Aragiye, aragiye, aragiye. Tumukurikire, tumukurikire kamera, tumukurikire turebe iyo arengerera. Nese mayinka iyi boro rero kubera batwigendera ino bintu natwe atabidusigira. Gusa wabura kugira, nta muyisilamu ugira ubwoba. Yewe kamerama Dani, uno muntu hano hantu buriya barabizi koko. Yewe nk'abo ngaho, sha wasanga ari umuti wakoze uyu muntu buriya se yaje aje gucuragura. Kamerama, barakinguye. Yesu we, uyu muntu se aramara icyahara? Ntabwo mumuzi se? Mwaramutse. Mwebwe se muri bande? Mwaramutse neza. Twebwe turahuruwe, turahururijwe, duhurujwe n'abaturanyi bawe. Uyu muntu ntabwo Ye muzi? baba we, uyu muntu ntabwo muzi, yari yaramariye abana, abana banjye bose barashije. Mwumve yuko nta mwana n'umwe nkigira. None se byagenze gute kugira aze aha ngaha? Yesu Aha we, mbega nabonye bigeze ku mugabo wanjye, umugabo wanjye nawe yararembye yenda gupfa. Nibwo umuturanyi yaraje arambwira ngo agiye kundangira umuganga. Niho bacuraguza iyo cura? Iyi nibo bacurakuzi yajyaga araracuragura iwanjye. Karimo nkayoberwa kunzenguruka se. Ibyo ari byo ntago mbizi, niba ari ukuba bameze ntago mbizi. Ese ibirozi byo ntibava bimfata rero Ubwo rero kunzenguruka? muganga nibwo nagiye ampa umuti, nyanyagiza aha hose hose, ngenda mpashyira, arambwira ngo naza. Wowe ushize he na he? Nawushyize hano hose hano Hano naho namye nkandagira, naho ibyo biti biriho. Hose inyuma. Muganga yarambwiye ngo ntabwo byamfata, ngo nzasohoke, ngo nimwumva nzasohoke. Aho namye nkandagira hose iyo miti irahari, nanjye ubwo Hose ntabwo biri hose bumfate. Hose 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 narayihakize. Twe nta kintu turi bube? Nta kintu kiri bube. Muganga yarambwiye ngo naza ngo azafatwa, ngo ntago bizi. Ubu none se ubu kuva Ubu nga ntabwo ashobora kuhava muganga ntamuhamagaye ngo agaruke. Mwumve ko umugabo wanjye yararembye, mbega yenda gupfa. Ubu uyu ni ba bantu bajya bacuraguza. Yego. Ubu azahava ari uko muganga Kamerama, aje. mugaragaza neza amaso Ubu ureba. muganga ni ukugomba Siko wagira ngo ni dayimoni we. kumuhamagara akaza akabona kuhava. Mbese ntabwo wari ubizi ko kiri ku muryango? Ntabwo nari mbizi, ntabwo nari namwumvishe. Mbese wamufashije? Nari nasinziriye. Niba bararwaye imiti yo kumuvura, kugize Imana Ntabwo njye ukamubona wamufashije akahava. byakunda, ni ukugomba guhamagara muganga. Ubu ntabwo nta miti Nta kintu baguhaye? njye nakora, ni muganga ugomba kuza. Ubu utakintu ukoze byaguma uku nguku paka n'icyumweru kigahera? Iminsi yose, iminsi yose. Uzi ukuntu yamariye abana? Mbese uri kumureba ubona utamuzi? Ntabwo muzi, simuzi. Na Rimwe nibwo nigeze kumubona yinyurishwa aha nijoro, ngira ngo ni nk'abaturanyi yaje gusura. Wari Ntabwo wigeze muzi kumubona anyura aha rwose. ngaha? Namubonye rimwe. Mbese wagize ikintu ukora akava ngaha Njye ko nta kintu nakora usibye guhamagara muganga akaba ariwe uza akabikora. Njye ntabwo nabishobora. Ewe. Muvugishe wumve. Niko. Aravuga. Ewe. Navuge, n'ubundi abicuragura avuga. Ewe, ntabwo ari kuvuga. Wamuvugisha se wabimuteje ko wasanga arakuvugisha Ubu se agakumva? ubu ngubu yamvugisha, yaranyiciye abana, yarabamaze, n'umugabo wanjye ashaka kumwica. Nuse umugabo wawe nawe ararwaye? Yararembye yenda gupfa, bari mu buriri. Ubu yaraje gufyondora n'umugabo. Ubu wasanga yaraje ngo amwice burundu nk'uko yamariye urubyaro. None se ubu biragenda gute kugira ngo ave ahangaha cyane se? Ndahamagara muganga, muganga niwe uzaza akahamukura. Sinzi icyo ari buzakora, niba Mwagerageje azampa indi miti simbizi. Mwagerageje se mukamuvura kugira tumuganirize, tumubaze ikintu kibimutera kuba Ni uguhamagara yamukira abantu? muganga nyine. Reka nze ndebe nimero ze muhamagara. Arahita Naho yagera ubundi kano njye kanya ntacyo nabasha. Muganga araza. Umugabo wawe se ari ngo tu Araryamye yenda gupfa. Nimuze mujye kureba, yenda gupfa, yararembye, mbega ameze nabi Ashoboye cyane. kuvuga basi kugira Ntabwo tumuganirize? abasha kuvuga, kuko no kumuha ibiryo ntabibasha. Umuntu usigare gutera Ni ugushyira aza utuzi konyegera. ku kiyiko ukamushyira mu kanwa. Ese umuntu ko ushaka kumuvugisha kugira ngo tubashe kumubaza ikintu kimutera ibyo bintu byo gukenera kumara abantu, biraza kugenda gute? Wavugishe muganga akahagira, niba muganga ariwe ugomba Ubwo nyine kumugombora. Ndahamagara muganga aze, namwe muraza mwirebera ukuntu yagize umugabo wanjye. Yamugize nabi yenda gupfa, abana bo bose yarabishe, yarabamaze. Sha, bya bintu ugende kubona bikomeye cyane. Ese uwo muriro ntabwo urangira? Ntago mbizi, n'ubwa mbere mbibonye. Najyaga numva araracura ahonda amaguru. Sinzi n'ibindi bintu Mu muti yakoraga. mwateze aha ngaha nibyo byo kumuriro mwakira ku mutwe nabyo birimo? Ubu ngubu ni uwo muti muganga yampaye, wenda niwe uri kubitera. Uyu miti niyo yaba yazanye. Ese ubu haba harimo iki ngaha kugira ngo umuriro wotse ko uri kuraka byanyabe? Ntago mbizi, ahubwo sinzi n'impamvu tumubonye, kuko muganga ubundi yari yambwiye ngo nta muntu umubona, ngo iyo umubonye arashaka Wa mugani ko kukwica. Nyine abantu bacuragura nk'aba ngo kumureba byonyine ngo biba ibibazo, nawe wamubonye ko nta Nyine kintu impamvu twabaye. Nta kintu muri kuba, ni uko muganga nyine yampaye iyo miti ambwira ko nzamufata. Ubu niyo mpamvu atari no kuturwanya, ngo ubundi arwana ashaka kutwica. Nizere ko muganga yakubwiye ko nta wundi muntu wundi bishobora gufata usibye uwo Oya, mucuraguzi. ngo nta wundi muntu byafata usibye we ubwe. Kuko mfise ubwo abantu bose uriko uravuga Umuntu bije twaciye. Yaramwizeye. Mbese wadufasha ugahamagara muganga akamukura aha ngaha, abaturanyi bataza kubyuka babona ibintu nk'ibi ngibi, wenda ko bashobora kugira ubwoba? Ni ukuri muze Aryamye. mubanze murebe umugabo wanjye ukuntu arwaye. Araryamye mu cyumba, ameze nabi, mbega yenda gupfa. Ni karibu nimwinjire mujye kureba. Tujye turebe tumuvugishe. Ibintu byarakomeye cyane umuntu. Ameze nabi cyane, aryamyemo hano mu cyumba. Ajyanye mu cyumba. Ni karibu twinjireyo. Ni karibu nimwinjire, nta kibazo. Dore nguyu aho aryamye yenda gupfa. Ashoboye kuvuga se? Ntago yabasha kuvuga, ameze nabi rwose. Ko nzasigaye tufite Ameze ko ndeba nabi ibintu mu bitoroshe. byumba, muze murebe. Ko nza Kigali 250. Yewe, mwaramutse muze muze. Sha, Ntago abasha kuvuga rwose, ameze nabi cyane. Nta kabaraga afite ko kuvuga pe. Ntako. Dufashe muganga hagira ngaha uriya muntu ave ku muryango, abantu bataza kubyuka ngo babigiremo ubwoba, sivyo? Hamagara ese ko abantu bashungire, wahamagaye muganga abonye ko abantu bamaze kuza aha ngaha. Uyu mwaramutse, mwaramutse. Ego. Ntimugire ikibazo, ibi ngibi bigiye kurangira. Yesu Mutuye aha we. ngaha? Turi abaturanyi. Uyu muntu, bino bintu, uyu muntu muramuzi? Njye nari muzi hano muri karitsiye gusa. Atuye mu mazina karitsiye? Atuye hariya hepfo. Hepfo hariya kure cyangwa hano hafi? Ibi ni ibiki? Bro, bimeze Njye bite se nibwo nawe? nabibona kuva nabaho da. Utuye hano? Ibi ni ibiki? Abantu nk'aba ngaba uza witwa ngo iki? Mama, wahamagaye muganga akagerageza agakora n'umuntu n'abantu bakareka gushungera. Reka nze Nibwo twabibona. mubahamagarire ndebe. Uyu muntu wese mwebwe ngaha muri kati nta kibazo na kimwe mwari mufite? Uzabona kitahari. Kuko urabona aha ngaha uyu muntu kuhagera yari ati mu Umuntu bintu byo yikoreye umuriro. gucuragura. Nibwo nabibona. Gusa na n'ubu ntaragera avuga. Yewe yewe, ari kwivugana, ntabwo ashoboye kuvuga ngo asohore umwuka. Nibwo wabibona? Nibwo nabibona pe. Ubu se ko ndeba niba n'ejo bundi naho wazabibona? Mama, wahamagaye muganga? Muganga namuhamagaye, yambwiye ko ari mu nzira ari kuza. Ese ko ubona hakeye, muganga yadufashije kuko akahagera? Agiye kuhagera, arambwiye ngo nimihangane araje. Muganga ntayahageze kubera ikibazo biteje ni uko hari Bagire vuba ubwo muganga. hari abaturanyi hano Bagire vuba. bishobora gutera ubwoba, sibyo? Oya, muganga ari kuza Uyu muntu rero ngo yari yaje, nimwihangane, ati ari ngo niwe kuza uteza kandi amarozi nta aha ngaha. kintu bari Mama, buze. ndabizi ko Mbese. famille ye yarangiye. Yikoreye n'umuriro. Ni umurozi pe, umuntu wikoreye n'umuriro. Uyu mumama afite Ego imiti ko. yahawe n'abaganga, niyo yatumye umuntu byanga akavanga, nibyo byabutuma. Umuganga ni umuhanga Bagire vuba. pe. Bagire vuba. Mama, Kuva ageze naba. hese? Muganga yaje, do nguriya yanyije, nguriya. N'uyu musaza? Nguriya. Nuriya musaza? Uriya musaza niwe muganga. Umusaza niwe afite imiti ituma ibintu bigenda uko nguko. Nguriya ari ku- Reka twegere muganga tumumvugishe. Muga muze, mwaramutse? Aho neza. Wadufashije bino bintu bikava mu nzira, muze. Wowe hano waje kumara iki? Naje hano. Kumara iki? Muze. Naje hano kuroga uno muntu wa hano, ndamwanga. Mu rugo umuhora iki? Ndamwangaga, arangiranye, ari gutera imbere vuba vuba, ndamwangaga, nicyo cyatumije nza Nase kumuroga. ubu ngubu urahava bigenze bite? Wafashwe? Nafashwe, sinashobora kuhava, bahanzanze. None? Najyaga ndahaza, nahageze saa 8, none ubu nahagumye. None urafashwe? Muze. Nafashwe. Wadufashije akavanga ko uriko uratera ubwoba abantu. Ubwo se ngiye kugomba iki wanjye, ndebe ko nkukure hano urampemba amafaranga miliyoni zingahe? Ese muze? Miliyoni nabona, ahubwo sinzahagaruka. Muze. Manze mbe mukuye hano. Muze, dufashe abanza ave ngaha. Ese kuko babimushyira mu kanwa mbere, no mu kanwa babimuzemo kugira ngo bimufate? We, ikirozi we. Ese muze, kuko nkamwitaho ni ikirozi, ubundi gukora ibintu nk'ibi ngibi buriya ntabwo uri umurozi? Njye ntabwo ndoga, ndarugora. Ese umuntu arogora ataroze? Haroge muze. Ndarogora, ntabwo Aya ndoga. Byose bigaragaza warogora se, hari nta harogora umuntu ataroze? Wa murozi we, uzongere ugaruke hano. Nzagaruka. Mbese n'ibiki uri gukoresha? Ibi nibyo ngoreshaga ndi kuroga. Byose n'ibiki uri gukoresha? Ko atari kuhava muze? Mukoreye ibyo. Ariko ndabona- Nzanaga hano kuri uyu mubyeyi arangiranye. Ese ko umuriro utangiye kugabanuka muze, nawe niwe wari wawumuteje, ko umuriro ndimo utangiye kuzima? Siko n'umuriro utangiye Uzima. wa muzehe none. Uzima. Muzehe ndi. Yego ko. N'umuriro niwe wawumuteje. Ndamuganga hura. Ese ko atari kuhava kandi twifuza ko ava ngaha? Akora rwose, ngaravura cyane, ngaravura, ahubwo namwe uzarwaza cyangwa uzarogerwa azambwire muhe nimero zamuhamagare, ngazi kuvura pe, ngakura imiti iyo za Tanzania, niko bambwiye, simbizi, mwamubaza. None wa Muzehe, murozi we. wadufasha akava ngaha tukagira twibarize, dufasha ave ngaha rwose. Nzongera kuroga. Ntabwo uzongera kuroga, ngaho ugenda asubira iwanyu aho wakuye ibyo birori byawe ujyane. Ndagiye. None se umva se, amakuru? Ni meza. Noneho byakunze kavuga kamerama. Nese kuki wari waje guhemukira abantu nk'uko nguko? Barangiranye. Baragukiranye se wawe, nawe wakeneye gukira ukoresha imbaraga zawe? Oya, barangiranye, ndamurebaga ngumvise semiraje, niyo mpamvu. Utuye ahagana he? Uri hano hepfo. Ibi si byo ni ibi. Famille ye? Ibi Famille nibyo ye? ndogeshaga. Uje ngaha kangahe? Buri munsi ndahaza. Famille ye yabuze ubifitemo uruhare nabyo? N'umugabo we ninjye umuroga. Inalahi, uranabyemera ngo nubwo nijya umuroga? Umurozi kaminuza. Aranabyemera ngo umuzi kaminuza. Ariko sinzagaruka. Ngaho genda tuvira mu Ndagiye, rugo. sinzagaruka. Muzehe, waba wabigenje gute kugira ngo ibintu nk'ibi bibe? Ni umuti wanjye nakoresheje, kumva ko njye ndi umuganga, mfite umuti ukomeye. Mpereza umuntu nk'uriya ukamufatira aho yaba yaje kuroga. Ku buryo aza umuntu akahagomeka akahava? Akahaguma ntahave. Uriya Mwebwe se ntimumubonye? Uriya muriro se ko mbona wowe ufite ibyo ukoze ugahita uzima? Uriya muriro nawo uteye umuti kugira ngo uguzime nyine, abone uko agenda yokatsinda. Mugabo, buri muntu wese ufite ikibazo nk'iki ngiki Mwajya mumpamagara. Ku buryo umuntu yaza gucuragura nka kuriya mu gitondo ukazana kumusaka umuryango? Nkamusangaho. Umuntu uwo ari we wese wamufasha ibintu bikajya bikamera neza. Cyane nk'abagabo. Kujya binteye ubwoba. Umuti Mbona wanjye nawe- nkukura ahantu kure, uba gukaze, nakuye muri Tanzania. Se ntago ibi ni ibintu nawe ntago waruga umuntu? Oya, ntabwo Nk'ubu namurogora. nkubwiye nawe ukaba wantera imiti. Namurogora. None se Nawe muzehe ukoze. Muzehe, ko nshimye uyu murozi umunkuriye hano, none ubu ngubu uramfasha iki kugira ngo n'umugabo wanjye akire? Wari wambwiye yuko nuza ukamufata aribwo uzamuha umuti ngaho umugabo wanjye agakira. Kuki utamubanje kuvuza umugabo mbere kugira ngo? Nyine muzehe yaraje ampa umuti, arambwira ati uyu murozi ntago yampa umuti ngo avure umugabo wanjye umurozi atabanje gufata. Umuti wo kuvura umugabo wawe ugomba kuboneka ari uko umurozi muzi, umurozi wari ufite gahunda yo kubaroga. Ubwo uwo murozi nyine amaze gufatwa nibwo yari yambwiye ngo azampa umuti n'umugabo wanjye agakira. Nari nanamusabye ngo azamunsirikire ntihazagire umuntu wongera kumuroga. Mzee, wadufasha ivyo bintu se ko nabonye None, utameze neza. Amafaranga naguciye aho wasigaye mbaga ari hehe? Amafaranga wanciye nayo ari buboneke, ariko umuti umugabo wanjye akire. Yego, ndi Ngaho jya buyaguhe pe. Jya kunyereka uwo murwayi ndebe. Tugenda rwose, umumpera umuti ameze nabi. Za Kigali 250, ndabona rero ibintu byose byafashe umurongo. Muzehe arahita akira kuko nabonye adashoboye no kuvuga. Arakira. Dore nguyu muzehe, nguyu. Arakira ku buryo twamuvugisha akavuga. Abasha kweguka. N'akarenge mwa mwana baroze muzehe umuntu. Okay, ararembye. Menya ngo uraho umuti umuntu ngo ahite akire. Arakira, arahaguruka. Kamerama, ugaragaza kimwe ku kindi tubyirebere, natwe turi kuri tele. Nimurebe rwose, nguyu, dore uko ameze, ntabwo abasha kuvuga. Ndamuha umutungo uyahaguruka ubwo mu ruzi nanjye amaze kumubona. Uramuha umuti akire? Arakira. Ese kuki utaba wavuye umuntu mbere yo kugira ngo ande guhura n'ibibazo dore karamutamika bya bintu yatamika wa muntu mu kanwa? Ibyo bintu bivura abantu bose. Uganga bukari ubaganga ngo n'ubutatabuze bukamujya guhimbara amazi ngo nkari gukamukora kwa rujindi nguma munsi muramuko ntawe ugananye kugira Imana. Gusabye mu gitondo, ngusabye nimugoroba, izuba. Ucunga utatwicira umuntu. Muzehe, umugabo wanjye Nturatwicira umuntu utamwica. ibyo bintu byo kuramushira mu Ntabwo kanwa. arapfa. Ntabwo Ntabwo arapfa. arapfa. Ibyo bintu mu magambo yo kuratongera utatwicira umuntu. Muzehe. Muzehe. Muzehe, waretse mama None se wamubujije ibyo ubu niko arakora. muzehe, none se urareba biragenda bite ko ndeba ari Wamubujije ibyo niko arakora. gushikagurika? Muzehe. Ese kari gushikagurika? Mama, wamubujije ibyo bintu ariko arakora ko Ariko ndeba muvamo. ari mu byondore. None se ho kugira ngo apfe nyina ntiyamuvura? Reka mama. Reka turebe. Mbese ibyo niko aratuma asambagurika, ntuzi ko umuntu atabivuga None se ibintu ko agiye gupfa. atanegukaga na gatoya? Ibyo niko arakora ntabwo ari ibintu dodo. Ibyo bintu ni bibi. Muzehe. Uganga bukari uganga. Muzehe, ucungane n'iyo miti kurasiga umuntu adahura n'ikibazo. Ntabwo ugananya kugira Imana. Mama, nyamara bino bintu None se ko wamukoreye. atajyaga yeguka wenda? Yewe. Agakini nibwo ari gukira. Aricaye, yewe. Yewe. Atangiye no kuvuga. Waramutse. Yewe. Waramutse, kumva umeze Cya, ariko bino bintu byaramarozi nabyo ni amarozi Ni bamuteje. amarozi kuko ntiyabashaga no kweguka na gato. Wumve ko no kumugaburira nta kintu arya, ni ukumunombera nk'uruhinja, n'amazi nashyiraga ku kayiko nkamugaburira nk'uruhinja. Cyane, uzi ko biri yewe. Mbega wumve ko yari ameze nabi Ahubwo cyane. yari yagiye kumunogono, yari yagiye. Niko. Yaramurangije. Yewe, atangiye no kuvuga noneho. Muzehe, uzi ko mufite imbaraga zikomeye cyane. Cyane, umuti wanjye. Uzi ko uyu muntu biba byasuka nicara byasuka anavuga ubu ngubu se mu kanya araza ko ari kuvuga. Cyane. Yatangiye no kuvuga ahubwo. Agakumara. Yewe. Agasoma. Muzehe, wamuvugishije tukumva wowe. Umva, waramutse. Kuri birimo biraka. Waramutse. Ibintu bimwe biraka. Chéri, ni muganga waje arimo araguha umuti, humura. Gaburira ibintu Waramutse. biraka. Yewe. Do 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 do. Chéri, ihangane, ni muganga waje, ni muganga waje. Ese ko mbona Nta ahise agira kindi. imbaraga kandi Ni atanabyuka? muganga waje, humura, ni muganga waje, nta kintu uri bube, humura. Muzehe, birarangira gute se ko ndeba Yatuje. atarimo gukira bya nyabyo? Ese byahita bishoka bimuvamo, ariko bigenda bivamo buhoro buhoro. Shaka reka nigendere. Koma amashyi madamu, koma amashyi. Muze, ni ukuri kw'Imana, urakoze, urakoze, Imana iguha umugisha. Icyo uzashaka cyose nzakiguha, kuko umvura uyu mugabo yari agiye gupfa, yari agiye gupfa neza neza. Uzi ko akize. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Muzehe, uzi ko bya bintu kama twisohokere, dusohoke tuyambere kure. Muzehe, ntunyegere utanse ibyo bintu. Buri muntu wese wamufasha ngo Namufasha nkamuvura agakira, nicyo nshinzwe. N'umuntu ashobora kuba atari mu Rwanda. Namuvura nubwo yaba ahantu yaba ari hose. Aho ari hose. Uvura Nicyo nshinzwe. Indwara zimeze gute mu ndwara zisanzwe? Mvura imigereko, mvura Imigereko? Amashitani. Imigereko ni iki? Imigereko ni ibintu bizanwa n'abariya baruzi b'abacuraguzi. Bakaza bagacana ibintu, bakabyina, bakavuga ngo singusaba ibishyimbo, singusaba ibijumba, ndagusaba amagara yawe. Umuntu agahita afatwa bitewe n'uko aba yaragize ibyo aza kumutega ku rugo, mu rugo iwe. Izi ni indwara uvura n'izihe? Izindi ndwara mvura abagore bamanikiwe, nkavura abantu barozwe ubutamikano. Muze, nizo ndwara zonyine uvura? Nta bindi ushobora kuba wafasha Njyewe abantu mvura batari hano? uburyo bwinshi. Umuntu iyo bamuroze ndamuvura, ari imigereko, ari ibitamikano, ari nka biriya uriya murozi yari yazanye, uriya mucuraguzi, ndabivura bigakira. Ikindi, mvura nk'umuntu wananiwe kuba yatera akabariro. Umuntu ane gutera akabariro? Bano bagabo badafite ubushake. Courage, urabimufasha? Ndamuhereza umuti wanjye akagira courage. Nyuma yaho, mvura mu buryo bw'ababyeyi bananiriwe kubyara, baramamanikiye. Kwa kuntu umuntu aba yabuze urubyaro. Baramamanikiye uba gukorera ku nda. Fresh akabyara. Cyane. Neda. Nkamwerekana, nkerekana umwana, bakampemba, wahinga ukeza, So ugasarura. mu bintu uvura byose, nk'umuntu abaye ari nko muri Amerika cyangwa se ahandi hantu ariko atari hafi yawe, ukoresha ubuhe buryo ku buryo Iyo ari ahantu kure nko muri Amerika nangwa mu Buganda nangwa akaba ari nko mu Burundi, njye ndabatuma bakanzanira ifoto ye. Bakayizana mu ntoki aho no kuri WhatsApp birakunda? No kuri WhatsApp biraza. Noneho umuntu namara kubona ya foto akaba ariyo mvura, nkaba ndi kuvura wa muntu yahari. Agafoto kuri WhatsApp tayari biba birangiye. Cyane. Umuntu umufise. Cyane, nk'abagabo. Muzegeye uraza kumpa nimero yawe, turayishaka ku kiganiro, buri muntu wese ayifate, umuntu ufite ikibazo, kugira ngo Uzi ko aricyo akuvugishe, nshinzwe. umufashe. Ko aricyo nshinzwe, ko nabyigiye. Navyo haba amashuri yabyo. Imico karande, ababyeyi barakwigisha, ukajya uvura nyine. Iyo papa wawe yavuraga, nawe ugomba kuvura ugakira. Papa wawe yari karondora mu bintu nk'ibi? Cyane. Buriya ibintu by'uko ibintu uba ukora, ko natubwiye ngo wanabyigiye n'ibiki n'ibiki, gusa ufite ikibyemeza? Ndagifite, mfite uburenganzira, mfite ikarita. Ufite ikarita yabyo? Yabyo, y'ubuvuzi gakondo. Ni ubwa mbere, ahubwo ni ubwa mbere mbibonye. Muzehe, bya bintu bye biri qualité, ntabwo ari bya bindi by'abandi babesha. Ufite ikarita bya nyaca ngo kutubesha, kandi usanga agiye kuyibura. Ikarita byanga byakunda hose ujya urayigendana nka ID. Muzehe, ikarita arayibuze noneho. Ikarita yanjye ngiye. Siko ikarita ifite y'ubuvuzi bya nyabyo. gakondo. Asha, ibintu byawe birizewe kabisa. Muzehe, ikintu ndi bukore, nk'uko nabivuze, nimero yawe urayima, tuyishyire ku kiganiro, umuntu wese azagukenera cyangwa afite ikibazo runaka aza kuvugisha. Hari ikibazo se umuntu Nta wese kibazo. umufasha? Nta kibazo, nicyo nshinzwe. Muzehe, nabwira ngo wakoze cyane kudufasha kuva no muntu ahangaha, ko ndabona byateye akavuyo cyangwa se byateye ubwoba abaturanyi b'uyu muntu. Ikindi nacyo, ukuntu uvuye uriya muntu n'ukuntu atavugaga ni iby'agaciro. Wakoze cyane kabisa. Ntabwo twahagarara wenda ku gashimiro runaka bazaguha cyangwa se bari buguhe, ahubwo ikintu ukoze ni cyiza cyane, kutuvurira umuntu. Ni byiza kuba mushimye no kuba umuntu yegutse. N'ikindi gihe muzongera kubona aho umuntu bamugiriye nabi, mujye mumpamagara. Muzehe, wakoze cyane. Reka mbwire no gukurikirana Kigali 250 yabonye icyo kiganiro guhera ku ntango kugera ku musozo, nawe nawe agaciro ntangere. Uri ufate ino nimero, ugire ikintu uvugisha muzehe kugira ngo nawe agufashe nta kibazo runaka ufite, kugira ngo nawe ubashe gukemura ikibazo cyawe. Wakoze cyane, uri agaciro ntangere. Ciao ciao.